Ni urinda uza kumbwira ngo abantu basengera mu mutima. Isengero wavutse, uzabaze so. So yavutse azisanga, nyoka avuka azisanga, nawe wavutse uzisanga, uzamusobanuze kuki utabasanze basengera mu mitima? Kuki utabasanze basengera mu mutima? Iryo bwirizabutumwa ry'abadayimoni mwarikuye he? Niba ubona ko amaraso yanjye kumeneka kwayo byatuma ukuri kw'ibyo navuze biteshwa agaciro cyangwa Imana ntibisohoze, vayo uyamene, wino uyamene. Ntabwo jyewe ntinya kumeneka kw'amaraso ay'abana b'inzirakarengane ari kumenekera muri Kongo, ari kumenekera mu Burundi. Abo bose ni inzirakarengane, ngewe ntacyo mbarusha, ku buryo ayanjye numva ko nayahungisha nkayirukankisha ngo kugira ngo atameneka. Jyewe ntawe mpendahenda, nta n'uwo nsaba imbabazi, nta n'uwo niguraho. Ibyo navuze nabivuze ari indiba iri ku mutima wanjye, ari amagambo ari ku mutima wanjye.